komera inshuti zanjye, nizere kandi ko mumeze neza. Inyigisho dukomeza kuganira zitume duhindura ubuzima bwacu. Hindura imyumvire yawe, ubuzima bwawe buhinduke. Ni Ndizeye Rubasha, ijwi ry'irangamuntu y'Abanyarwanda. Duhora tuganira tuvuga ibyo bifite mu ntekerezo zacu by'ubuzima bwiza bwacu. No munsi ikintu tuganira ni ikintu gikomeye cyane. Mu buzima bwacu nyine nk'uko twabitangiye, hariho ubuzima bw'umubiri wawe, ibyishimo byawe, urukundo. Icya kane rero ni ubwiza bwawe. Ibi ni byo bita igiti cy'ubuzima. Iyo wumva igiti cy'ubuzima ntugire ngo ni igiti cyo hanze giteye. Iki ni igiti cy'ubuzima. Izi ngingo enye nizo zigize ubuzima bwawe bw'imbere. Hari indi ngingo ya gatanu yo hanze izaho, nayo tuzayivugana, y'amafaranga. Igiti cy'ubuzima ni izi ngingo. Nubyumva igiti cy'ubuzima, igiti cy'ubugingo gikubiyemo izi ngingo babwiye. Ingingo ya kane tuganira ni ubwiza. Ubwiza nk'uko tubivuga hano buri gihe, ubuzima burimo ibice bibiri. Buri mu bice imbere muri wowe no hanze. Aha ni nacyo buri gihe tuganira muri bya biganiro byanjye byo hejuru, ni uri Imana. Hari igihe wumva ko Imana iba muri wowe, muri wowe imbere. Abamisiyoneri bo batwigishije ko Imana iba hanze. Ubuzima bwacu bwose burimo ibice bibiri. Byiza ni bibi. Ibintu byose birimo ibice bibiri. Numenye ko ubwo buzima, igihe cyose ushatse kwisobanura, ujye wibuka ibyo byombi. Nibyo biduhuza, nibyo bigize ubuzima bwacu. Hari ubwiza bw'imbere mu mubiri wawe, hari n'ubwiza bwo hanze. Byose biri muri wowe. Ubwiza bw'imbere muri wowe ni wowe ubizi, ni wowe ubumenya, ni wowe ubuzi uwo uriwe. Ubwiza bwo hanze rero, uko wibona wowe, ni ukwiga uko wibona. Ubwiza bwawe bugomba guhera uko wibona wowe. Iyo ugiye mu ndorerwamo ukireba, uwo wiyita ni wowe ugiye kuba wowe, ni wowe hanze wagiye kubona. Niwireba mu ndorerwamo ukireba mu ndorerwamo ukumva ko uri mubi, ubwo niyo message ubutanga. Abantu bazakubonamo ubwo bubi. Niba nanone wumva ubona ubwiza bwawe, ukabubonamo ubwiza bwawe, abantu nabwo babukubonamo. Ibi bintu byose bihera imbere, bihera muri wowe. Amaso arareba. Ushobora kubona ikintu ukireba n'amaso hano, ukagenda, cya kintu ntabwo kikiri imbere yawe. Ariko aho ugeze, ari uyu munsi, ari n'ejo, cya kintu urakibona
kandi kiba kidahari, kubera ko ubuzima bwacu bwose ni mu ntekerezo, ni mu imbere. Yes, ubona ikintu mu gitondo ukakibona kiri ahantu, ukagenda rwose ukagenda, ariko cya kintu ukaba ukibona, kandi ukibona hahandi wakibonye kandi udahari, kubera ko ubuzima nicyo nshaka kubabwira bwacu buhera mu imbere. So ubwiza bwawe rero ni wowe ubureba mu imbere, ni wowe uko wiyumva, ni wowe ugomba kumenya uko witwara. Abantu tugira amashusho atandukanye. Hari abantu rwose usanga bafite ubwiza bwo hanze, ubona ukabona buri muntu wese arabwishimiye, ukabona rwose ni imari nyine, ni imari yawe, ni ubutunzi bwawe. Ntacyo ushobora kugira ngo ube ufite, ntacyo, ariko ni ubutunzi bwawe, ni ubwiza bwawe, ugomba kubwishimira ukabwiyitaho, ntibugutere isoni, ntibugutere ikimwaro, kuko ni ubwawe. Hari igihe abana benshi batinya kwishimira ubwiza bwawe, batinya kwishimira uri kubabona ishusho yawe. Icyo kintu nicyo cyari gikwiye guhagarara, ukamenya ko ntabwo uba warayitoranije, ni imari yawe. Imana ikuzanye ikayiguha, ugomba kuyitaho. Niba hari ikintu igomba kukugezaho, kigumye kikugutunga, kigumye kikubashaho, kuko ari imari yawe, ugomba kucyitabira, ukacyitabira, ariko mu ntekerezo ukiga kugira ngo kigire icyo kikugezaho. Hari abana benshi bagira ubwiza bwinshi ukabapfira ubusa. Kubera iki? Kubera ko mu ntekerezo rimwe na rimwe bituma udashobora kwitwara neza, kubera ko amaso yo hanze ibyo akubwira n'ibyo akwereka byose utabitekerezaho neza. Yes, amaso yo hanze ashobora kugutesha umurongo, kugutesha ubwiza bwawe ku bintu byose washaka kubigeraho, kuko nanone ubwiza bwo hanze bufata igihe. Hari igihe cyabwo, igihe kirahinduka. Aha nicyo kintu ugomba kumenya, ugomba kwiga ukakigamo, ukamenya kubwitwaramo neza, kumenya icyo ushaka kubaho, icyo ushaka kugeraho, kuko igihe iyo bugiye, kubera ko ubuzima bwacu burahinduka, iyo bugiye bugenda, ariko icyizere cyawe kikagumaho, icyo wagezeho kikakugumaho, kugira ngo bya byishimo byawe, bwa buzima bwawe bw'imbere bubashe kubaho neza. Ugomba kubimenya, kuko ubwiza bwawe bukurura byinshi, ibyiza n'ibibi byose bikuzaho. Hari n'igihe rwose bikujyana mu nzira zitagomba kujyanamo, kubera ko utabitekerejeho neza. Aha nicyo nshaka kubimenya. Iyo wirebye mu ndorerwamo yawe, wowe uri we wese, ukabibona, ukabona ubwiza bwawe ufite, ugomba kumenya uko ugomba kubwitwaramo, mu buryo ugomba kuguhesha ubuzima bwawe bwiza. Ugomba kubitekerezaho, ugomba kubyigaho, kuko akenshi hari igihe utabitekerezaho, ubone ko ari uko ubuzima bumeze, ko ari uko ubuzima buzahoraho, ko ari uko bumeze. Icyo gihe kandi ni inzira ducamo. Iyo ubyize hakiri kare ukabyirinda, ubuzima bugenda neza.
nanone iyo utabyize neza ukabucamo ibibaye bikaba, icyangombwa ni gute ubivamo gute, uhinduka gute. Ikintu wumva uti ntukajye wirenganya, ntukajye uvuga uti nakoze amakosa. Nta makosa abaho. Icyo bita amakosa ni ubuzima bwawe uba wahisemo, ni ibintu biba biri mu ntekerezo yawe uba wahisemo ugakora. Buri gihe turabikora, niyo unakuze, niyo ufite iki, buri gihe turabikora. Urumva ushobora kugenda ahantu ukicara ukishimisha ukanywa se, mu gitondo wajya kubyuka ukumva umutwe urakuriye, ugira hangover, ugakererwa akazi se, ugakora ikintu utagombaga gukora se. Ibyo rero nicyo kintu akenshi abantu bacamo, bikabatesha kumva ko hari ikintu cy'icyaha bakoze se, bakumva ko hari ikintu se kibi cyakozweho se kubera ko ibintu byakubayeho. Oya, ibintu bikubaho ni ubuzima, biba bwabaye mu buzima utishimiye, utari wakoreye gahunda, kandi rero biba bivuye muri wowe. Hari abantu bakora gahunda y'ubuzima bwabo batajya bajya mu bibazo, n'iyo bibazo babijemo bakamenya ko ari ubuzima bwabo. Nawe rero iyo ubwiza bwawe bujemo, iyo hari igihe abantu se ubikoresheje se mu buryo utatekerezaga se, ukumva ko biguteye ikibazo se, ntabwo ari ikibazo. Umenye ko ari ubuzima waciyemo, watoranyije ku bwawe kugira ngo ukore icyo gikorwa. Icyo gikorwa cyose icyo wakoze cyose gishingiye ku bwiza bwawe, kiba gihereye mu ntekerezo yawe. Ni wowe uba wacyemeye, ni wowe uba wagikoze, ntikikajye kiguteza ingingimira. Ujye ucyemera, ariko umenye ko ubuzima bwose bushingiye kuri wowe. Ugomba kongera kwireba. Akenshi ibintu nk'ibyo bikubayeho, ugomba gusubira mu ndorerwamo, ukireba mu ndorerwamo. Nibyo tuganira, niyo nanjye tuvugana, iyo nkwigisha tuvugana, ibyo ncamo nawe tubicamo kimwe. Nta kuvuga ngo kuko ubizi se, kuko bivuze kuko biciyemo uba ubashije kubaho kuruta undi. Oya, ubuzima bwacu bwose twese niyo mpamvu Imana nyine nibiri, kuko iyo ibyo ucamo nta wundi ubibona. Iyo nicaye handi kuvuga ibyinshi bindimo, ibyo ncamo, iyo ntawe bivuze nta wundi ubibona, nta wundi ubimenya. Ni kimwe nkawe rero, aho wicaye wireba mu ndorerwamo ukumva ubwiza bwawe, mu ntekerezo yawe harakubwira iki, wiyumvamo iki. Nanone wa wundi ushobora kumva ko ari mubi, icyo ni cyo ushobora guhinduka. Hindura iyo myumvire yawe, ibyo wiyumvamo n'ibyo bikugira. Umvamo ko uri mwiza, umvamo ko uri beautiful nk'abandi bose, kuko Imana yarakuremye mu maso, umuntu wese arakubona, ibonemo ubwiza, n'abandi barakubona mu bwiza. Niyo ushaka gutekereza ko atari kuri, iki nicyo nshaka kukubwira. Bitekereze muri wowe kuri ubwiza bwawe burimo muri wowe. Wirebe mu ndorerwamo, wiyiteho ubwawe. Ugomba kwiyitaho, kuko ubuzima ni ubwawe. Uko waba umeze kose, uko umubiri wawe wo hanze wose waba umeze, ugomba kuwiyitaho, kuko ni igiti cy'ubugingo. Aha ni ukukwigisha kugira ngo ubuzima bwawe uko umeze kose, uko ugira kose, ubuce mu byishimo, ubuce muzi ko ubuzima ari uko bumeze, ubuce muzi ko nta byaha birimo ufite uri gukora, ubuce muzi yuko icyiza n'ikibi cyose cyavuye muri wowe, ni wowe wagihisemo. Icyo mubwira, hitamo ubwiza bwawe,
erekana ubwiza bwawe, ihitemo ku mubiri wawe, kuko izo ngufu. Niba ubwiza bwawe hari ikintu ushaka ko bukugezaho, ugomba kubukugezaho ukakigeraho, kuko ni impano, ntabwo uba waratoranije kuyigira. Ubitekerezeho ikugeze ku cyo ushaka kugeraho cyiza kandi kiguhesha ubuzima bwiza. Ubyishimire, ntukabigirire isoni, ubyitwaremo neza, kuko na rimwe nanone ubwiza burasaza, ubwiza buteza mental sickness iyo utamenye ko byirindamo nuko ubyitwara, kuko ubuzima bwose ugomba kubyitwaramo neza. Ubwiza bwonyine ntabwo buguhesha ibyo ushaka kugeraho. Ibyo ushaka kugeraho byose biba nawe byahereye mu ntekerezo yawe kugira ngo ubigereho igihe kirekire, naho ubundi buguhesha ibintu mu gihe gitoya. Kandi iyo bugiye ubwiza nanone utabwiteguyeho, utekerejeho neza mu byo ushaka kugeraho, aha nicyo nshaka kubwira ko utagomba kugera kuri icyo gihe. Ugomba kubukoresha hanze no mu myumvire yawe kugira ngo ugire icyo ugeraho neza. Yes, ntibugusaze gusa, kuko igihe cyabwe burangiye ugasanga nanone wibaza uti byagenze gute. Aha rero ngira ngo nkure ubwiza bwawe, ubumenye ko bufite, utekereze icyo ushaka ko bikugezaho kugira ngo ubuzima bwawe biguhe ubuzima bwiza, biguhe ubuzima ushaka wowe wahisemo. Wibuke ko byose ni wowe uhitamo, nta wundi uguhitiramo. Intekerezo yawe nibwo buzima bwawe. Ngaho rero mukomeze munkurikire kuri The Rubasha Family Podcast no kuri Ndizeye Rubasha, tuvugane, tugumye guterana inkunga, ku inspiringa no kumotivatinga mu buzima bwacu bwa buri munsi.